mumenyerewe neza mwese mukomeje gukurikira BTN TV muri aya masaha uyu ni umwanya tubageza amakuru akaba haza kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira guverinoma y'igihugu cy'Ububiligi yoherereje u Rwanda doze 196,000 z'inkingo za COVID-19 no mu murenge wa Busogo mu karere ka Musanze umubyeyi witwa Nyiramajyambere Damarisi yateraguwe ibyuma mu mutwe n'abaturanyi be baze bamusigari intere Anze y'u Rwanda tubaza kwabwa ku rukiko rw'ikirenga mu Buhinde rwategetse ku muryango w'umuntu wishwe na COVID-19 ugomba kujya uhabwa amafaranga 70,000 nk'impozamarira naho ubukungu bw'umuherwe Mark Zuckerberg bwagabanyutseho miliyari 7 z'amadolari kubera amasaha 6 imbuga nkoranyambaga ze zirimo Facebook WhatsApp na Instagram zamaze zidakora Ikaze makuru ku buryo burambuye na makuru mugiye kugezweho nangiye umufasha Fabiola ndikumwe na Jeff Nyonzima ku buhanga bw'ibyuma tubahaye ikaze reka mbibutse kandi twaye makuru yo kunyura live ku mbuga nkoranyambaga za True Facebook na YouTube aho hose ni BTN TV Rwanda nkuko twabikomojeho mu ngingo z'ingenzi guverinoma y'igihugu cy'Ububiligi yoherereje igihugu cy'u Rwanda inkingo za COVID-19 dozi zijya ku 196,000 izo nkingo zikaba zagejejwe hano mu mujyi wa Kigali mu ijoro ryo kuwa kane ukwakira umwaka 2021 zizanywe n'indege ya sosiyete ya Brussels Airlines akaba hari izo mu bwoko bwa AstraZeneca inkunga yatanzwe muri gahunda ya COVAX igamije kugoboka ibihugu bikennye nabyo bikabasha kubona inkingo bityo bikihutisha ibikorwa by'ikingira iyo nkunga kandi yabonetse mu masaha make u Rwanda rumaze kwakira indi ingana na dozi 857,000 by'inkingo zo mu bwoko bwa AstraZeneca bwahawe n'igihugu cy'Ubutaliyani inkingo rukomeje guhabwa ndetse n'izo rugura zitezweho kwihutisha umuvuduko w'ikingira Intego rwihaye yo kuzaba rwarakingiye 60% by'abarutuye mu mpera z'umwaka 2022 hikagerwaho ibintu bizagarura ubuzima busanzwe Maginga ya habarenga miliyoni 2 bamaze guhabwa dozi ya mbere y'urukingo na habarenga miliyoni 1,600,000 bakingiwe byuzuye imibare y'abandura n'abahitanwa n'icyorezo nayo igenda igabanuka Minisiteri y'Ubuzima ikavuga ko hari intambwe yo kwishimirwa cyane ko ibikorwa byinshi bimaze gukomorerwa ikibutsa abaturarwanda kutirara hirindwa ko ibintu byasubira irudubi Muyandi makuru twabateguye katwerekeze mu ntara y'Amajyepfo abaturage batuye mu murenge wa Kinihira ni mu karere ka Ruhango bavuga ko nubwo bafite umutungo kamere w'amabuye y'agaciro ngo bamaze imyaka 3 bayikoresha nabi ibyabatezaga impanuko za hato na hato ngo rimwe na rimwe bakahatakariza n'ubuzima kuri ubu rero barashimira ubuyobozi ngo bwabazaniye kampani ibafasha gucukura amabuye ndetse bamwe muri bo ngo bakaba bagiye no guhabwa akazi ibi bizatuma bikura mu bukene Mahoro Samson arakomeza Na abaturage batuye mu karere ka Ruhango aha ni mu murenge wa Kinihira mu kagari ka Gitinda aba baturage bavuga ko ngo nubwo muri aka kagari kabo hakikijwe n'imisozi iriho amabuye y'agaciro ngari kwashize imyaka irenga 3 bayacukura mu buryo butemewe rimwe na rimwe ngo bakangiza ibidukikije ibyatezaga impanuka za hato na hato abandi nabo bakahasiga ubuzima abaturage bakomeje babwira BTN TV ko ngo kugeza kuri ubu ngo babonye kampani igiye kubafasha mu gucukura aya mabuye ndetse bamwe na bamwe bakaba bagiye kubona akazi ibizabafasha kwikura mu bukene maze bakiteza imbere amahirwe tugize nuko kampani tuzaniye iterambere yego ni ukuvuga ngo umurenge wacu ndetse n'akarere tugize amahirwe atangaje bikomeye kuba tugize amahirwe y'uko kampani ije gukorera mu murenge wacu ndetse mu kagari ije guteza imbere ije gucukura gukora ubucukuzi bw'amabuye muri ubwo bucukuzi bw'amabuye abaturage tukaba tubigiriyemo amahirwe atangaje cyane ko yaba ari umuntu ufite intege nkeya batwijeje neza ko ari umuntu ufite intege nkeya akazi bagafite noneho imurimo imirimo tujye gukorera muri kampani twizeye ko izaduteza imbere kabisa urebye nta mirimo twari dufite wasanga nk'urubyiruko twibereye aho ngaho nta kazi dufite ariko ubu ikivugwa groupe igiye kuduha akazi umuntu wese w'urubyiruko habamukangurira kugira ngo abyiyumve tujye gukirigita ifaranga bikomeye ikofi igiye kubyimba kabisa isozi yari ifite ubutunzi ariko twe twabuze uburyo tuzaburya hari abamamyi rero bamwe b'abafrauderi baguraga aya mabuye bakadukubita hasi ntibaduha amafaranga ashimishije muri kano kagari kacu rero tuyobora hatuwe harimo umutungo kamere ushingiye cyane ku mabuye y'agaciro nta kampani dufite icyangombwa cy'ubucukuzi
aho abaturage bamenyaga ko mu butaka runaka harimo amabuye bo bagashaka uburyo bajya kuyacukura mu buryo busanyije n'amategeko nyuma rero kubona ko icyo kibazo gihangayikishije kuko hari bamwe bagiye bakomerekeramo niho twabonye iyi kampani ije nayo ishingiye ku makuru yagiye ihabwa na bamwe mu baturage batuye aka kagari twaranezerewe mu rwego rw'ubuyobozi turayegera tugamije kumenya niki zadufasha mu by'ukuri kugira ngo ubwo bucukuzi bw'akajagari bucike. Aba baturage bakomeje bagana na BTN TV bashimiriye kampani ngije kubafashamo kwiteza imbere, ariko ngo by'umwariko ngo ni bimwe mu bikorwa remezo bigiye kuza muri aka gace by'umwariko nk'umuriro w'amashanyarazi batagiraga muri aka gace. Icyo bigiye kudufasha rero imibereho igiye guhinduka mu ngo zacu kubera ko tuzaba twakoreye amafaranga ibibazo twahuraga nabyo nyine tuzabikemura. Abaturage abakene bamaze kwishyurirwa mituweli do sante batari bayifite girinka batwizeza ko mbese ibikorwa byinshi biteza umuntu imbere gusubiza abana mu ishuri byatunejeje cyane. Tugiye kubona abadamu bashiki wacu mbese n'uburyo hano muri Rwanda abasore twebwe ingufu zacu zose turazerekeza hano ku kivugo burupe kuko n'imyaka ibiri yose izaba ihagije nanjye ubwanjye zaba ifite akamoto ndi kugendaho nta kibazo. Nk'ubu nk'uko bavuze bamaze kwishyurira abatishoboye ubwisungane mu kwivuza bishyuriye abatishoboye ijana kandi mu masezerano baduhaye n'abandi basigaye basaga ijana igiye gutoramo abandi miryango itishoboye nayo yishyurira. Umuriro w'amashanyarazi ujya mu midugudu itatu gusa umudugudu wa Muremure wa Nyamagana n'uwa Nyagatovu. Iyindi midugudu yose isigaye nta muriro w'amashanyarazi wari urimo. Kuba rero bagiye gushyira umuriro w'amashanyarazi mu mudugudu wa Rugarama ari n'umudugudu tubona uri kure ugereranyije n'imiterere y'umurenge wacu hari icyo bizahinda. Twene bagiye kukubaza nyuma yaho umuguriye gukora gutegura indyo yuzuye ko nta kintu ugeze umbwira wabonye nta kigenda se se nawe wigiza nkana gusa niwe ubona ko umuryango wacu ari ikintu cyahindutse ndakibona pe abana barasa neza ntibakirwaragurika bafite ubuzima bwiza pe ariko si nibyo gusa wese ntuzi ukuntu uriwe guhondobera wagira ngo ariwe natsetse. Babyeyi, indyo yuzuye ni isoko y'ubuzima buzira umuze. Ijambo ry'Imana ritwibutsa ko dukwiye kurinda imibiri yacu tukayitaho dufata amafunguro dufitiye akamaro kandi tukayafatira ku gihe. Icyiza ni uko buri muntu wese ashobora kubona indyo yuzuye ijyanye n'ubushobozi bwe. Indyo yuzuye igizwe n'ibirinda indwara, ibitera imbaraga n'ibyubaka umubiri. Ubu butumwa mubugejejweho n'umuryango Help Child Rwanda. Ibigo bya Risedo Ruhango Kirezi na Emeruti Vet School biherereye mu Ruhango birabamenyesha ko bifite imyanya mu mashami akurikira: Tonkomeo, Culinary Art, Level ya mbere, ya gatatu, ya kane n'iya gatanu; Tourism, Level ya gatatu, ya kane n'iya gatanu; Food and Beverage Services, Level ya gatatu, ya kane n'iya gatanu; Masonry, Level ya gatatu, ya kane n'iya gatanu; Auto Transmission, Level ya mbere, ya gatatu, ya kane n'iya gatanu; Accounting, Level ya gatatu, ya kane n'iya gatanu; Computer Application, Level ya gatatu; Tailoring, Level ya mbere, ya gatatu, ya kane n'iya gatanu; Hairdressing, Level ya mbere. Aya mashuri yombi tubafitiye abarimu b'inzobere harimo n'abaturuka hanze y'igihugu, tubafitiye n'amacumbi y'abakobwa n'ay'abahungu. Abanyeshuri bacu bakora ingendo shuri mu gihugu ndetse no hanze yacyo, tubaha umwanya wo kwimenyereza umwuga mu bigo bijyanye n'ibyo biga. Ibindi bisobanuro mwahamagara 0788 3062 13. Umurimo ukoze neza utuma batugirira icyizere. Ibyishimo byawe biterwa n'aho wasohokeye, umutuzo wawe ugaturuka mu mbamutima kubera kuruhuka neza. Njye nguhitiyemo Nende Hotel kuko niyo igufasha gutuza utekanye kubera ko ariho uruhukira ukamera nk'uri muri paradizo. Nende Hotel tugufitiye ibyumba byiza bifite igikoni cyihariye, uruganiriro uba umeze nk'uwibereye iwawe, resitora yacu nigaruka wiyongeze. Ngwino ni ibanga ryacu rihuruza amahanga, inkoko ifirobwa ako kanya, igiti coffee shop, ibyumba by'inama, aho gukorera ubukwe tunagukorera kandi outside catering. Nta mayobera ahari kuko ni muri Gatsibo Rugarama, ni ku muhanda neza neza. Wanaduhamagara kuri 0785 75 77 cyangwa ukatwandikira ugakoresha reservation.
mukomeje gukurikira amakuru hano kuri BTN TV na makuru yo kunyura live ku mbuga nkoranyambaga zacu Facebook na YouTube hose ni BTN TV Rwanda. Reka twerekeze mu ntara y'Amajyaruguru mu murenge wa Busogo mu karere ka Musanze, aho umubyeyi witwa Nyiramajyambere Damaris yateraguwe ibyuma mu mutwe n'abaturanyi be maze bakamusiga ari intere kubw'amahirwe ntiyitaba Imana. Inkuru irambuye na mugenzi wacu Gasto Nirembere. Nkuko bitangazwa n'uyu mubyeyi Nyiramajyambere Damaris wateraguye ibyuma mu mutwe ngo intandaro y'urwo rugomo yakorewe ni indobere yabikijwe na mugenzi w'abaturanye witwa Imana Angelique uzwi ku izina rya Gahinja, hanyuma ng'umugabo we wa Maria Angelique witwa Muhire aza kuyaka Nyiramajyambere Damaris ku ngufu maze arayimwima biba intandaro yo kumuteragura ibyuma afatanyije na mugenzi we witwa Dukundane Inosa uzwi ku izina rya Niyo. Nje bambikije bakimara kumbitsa noneho igihe ngiye gutanga ibyabo geze mu rugo kubera ko nyirabyo yari yambwiye ati ni ndamusangayo noneho mbijani wanje ubwo wiwe yaje ansunika ari kunshira mu nzu muwe tuwanyiriza bya bindi yari ari kunyaka akimara kugwanyiriza kubinyaka ndangangwana nabyo kubera ko nari nabonye ibyo yari yambaye harimo amafaranga ubwo ni bw'umugabo yageze aho ngaho turabirwanira ndabimwima ubwo ngiye kubona umuntu afunze urugi akimara gufunga urugi umunota wundi ukurikiyeho ngiye kubona mbona baje bari kunderagura ibyuma. Twavuganye n'uwa Maria Angelique ari nawe wari wabikije indobo iyo Nyiramajyambere Damaris wateraguwe ibyuma maze nawe avuga ko imbarutso y'urwo rugomo ari indobo yari yabikije Nyiramajyambere Damaris, hanyuma uwitwa Muhire ari nawe mugabo wa Maria Angelique adashaka kuyambura Nyiramajyambere Damaris ngo bakaba aribyo byabaye intandaro yo kuba uyu witwa Muhire afatanyije na mugenzi we Dukundane Inosa uzwi ku izina rya Niyo bateragura ibyuma uyu mubyeyi. Hagati aho ariko uyu w'Imana Angelique anavuga ko we n'uyu mugabo we Muhire bari basanzwe batabanye neza. Mbarutso nako kadobo namubiki baraza kukamwaka katakamubikije mbese arakabima hanyuma ahita amutera ibyuma ako kadobo kari karimo iki? Harimo isombe n'igitenge. Abo bantu se wenda hari isa n'umufatanye hagati yabo abo bakoze urugomo n'umugabo wawe? Ehe, ese n'umugabo wawe? None ubwo umugabo wawe yaje yitwaje iki kugira ngo aze kubusuka? Aje yitwaza ngo ari gusaba ako kadobo kandi atari we wakamubikije. N'umugabo wanjye twari dufite icyo dupfa ejo twarashwanye biturutse ku uyu mwanya na wuyu turashwana bigeraho anangubita n'icupira ijya mu kabari. Uwitwa Murekatete Chantari atuye hafi y'aho ibyo byabereye tuganira nawe akaba yatubwiye uko amakuru y'urwo rugomo yayumvise. Njyewe natashe nsanga bari gusakuza kubera ari umuturanyi niruka ndi kuja kureba ntiwabona ari Majyambere uri gusakuza, mpageze nsanga harimo umuhungu witwa Niyo harimo n'uwo witwa Muhire ariwo mugabo w'uriya Gahinja nsanga baramufashe tisi ko muri kumufata akoze iki. Umugabo Muhire baravuze ati njyewe Majyambere ndi kumwaka kadobo k'umugore wanje. Ese uri kukamwaka wakamuhaye? Ati njyewe n'ugahinja ukamuhaye twa turi gushwanira ahantu twari turi. Ati gahinja arakamuha ngo naka ngo naje kukamubikira. Nese kakamuhaye aje kukamubikira wehe ugarutse ute kuza ukamwake? Njyewe ndavuze ngo nampa akadobo k'umugore wanje namasa ako kadobo karimo ibiki? Tukaba karimo igitenge ngo n'isombe. Ubwo ngubwo babasha kugwanya uyu mudamu bamanje kubamaze kumugwanya turavuze ati mumureke akadobo arakabaha. Ubwo umugabo yahise akinga ariko mu gukinga kose uwo nguwo wagize wamugize guco yari amaze kumuruma twasanze nyina bari kugwana amaze kumuruma intoki. Ntabwo ibingibi twabasa kubishigikira ahubwo abayobozi babigeraho bakabikemura kuko uru ni urugomo rukomeye kuko mugenzi wanjye bibayeho nanjye bashobora kubinkorera yarenganye kuko nta kosa yari afite. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Gisesero Bwana Turatsinze Edouard tuvugana nawe ku murongo wa telefoni yavuze ko uyu mukuru w'urugomo bayamenye gusa ngo ababikoze bakaba batari bagafatwa. Hagati aho ngo bakaba bagiye gufatanya n'izindi nzego mu gushakisha abo bagizi ba nabi kugira ngo bashyikirizwe ubutabera. Icyo turimo gukora, icyo dutegereje gukora, urabona warakoze kandi tuzi neza ko
n'ahandi hantu bari buturekere iyo foto y'inzego z'umutekano abanyarwanda b'umuhoro turi kutubashaka ariko yenda inama tugiye bamumano kujya kuri ribo kajya gutanga itirego k'umuntu wakomerekejwe tukabona nubwo bamukomerekeje turi baboneka ariko barazwi hanyuma dukomeze tubashake ikintu bafatwa bakuru bashyikira ubushinjacyaha gukubita no gukomeretsa ibigambiriye ni icyaha icyo gacyo gihanwa n'itegeko. Mu gihe ibyo bikorwa by'urugomo byabaga ngo hari akana k'agahungu kabibonye byose uko byagenze kahamirije BTN TV ko kabonye abo banyarugomo bateraguriye umubyeyi ibyuma hanyuma barangiza bakiruka icuma hariya maze baza kumutera ibyuma baza kubimuterera hano maze bahita biruka. Inde nande ni muhire na ndruzi nande nani bakimutereye hehe umuno mu nzu bamuteye hehe na hehe muno na hano na hano. Gasto ni rembere BTN TV. Arakoze mugenzi wacu Gaston Irembere nawo mu gitondo cyo kuri wa kabiri tariki ya gatanu kwakira aho mwaka 2021 abari bafite ubuhinzi bw'indabo mu gishanga giherereye mu mudugudu wa Kangondo ya mbere aho ni mu kagari ka Nyarutara mu murenge wa Remera hano mu mujyi wa Kigali baratabaza nk'uko batunguwe no kubona hazi imashini ikirara mu ndabo zabikazitabataba ibyo bafata nk'akarengane ndengakamere bagasaba ko ubuyobozi bwakemura iki kibazo cyabo. Byinshi kuri inkuru ni makuru yacu ku buryo burambuye isaha saa tatu z'umugoroba nimuze gucikwa. Tukiri mu makuru avugwa hano mu Rwanda hari umuturage witwa Ndayisaba Jean Damascene haratabaza inzego zitandukanye gabe yabasha kurenganurwa nyuma y'akarengane avuga ngo yakorewe n'uwitwa Rutagengwa George aho ngo yafatanyije na banki ya Unguka aho bari bagiye kumutereza cyamunara ngo y'inzu yarangiza kishyura umwenda yarabereme iyi banki nyamara kimwaha icyangombwa cy'umutungo yari yaguze ibyatumye kuva mu mwaka 2018 arimo gusiragizwa mu nkiko. Ibi byatangajwe umunsi w'ejo ku wa mbere nyuma y'urukiko rwisumbuye rwa Gasabo kwiburanisha ryabasabye ko ngo babanza gushaka uko bakemura iki kibazo banyuze mu bwumvikane. Ndahiro Valence Papi. Ni mu bujurire bwaburanishwaga n'urukiko rwisumbuye rwa karere ka Gasabo aho Ndayisaba Jean Damascene arega Rutagengwa George n'umugore we Mata Rutagengwa Elizabeth ku mpamvu z'umutungo yaguze w'inzu y'uyu muryango inzi kabiherereye mu karere ka Gasabo mu murenge wa Remera ngo ni nyuma y'uko banki yunguka yari yamaze kwishyira ku cyamunara akumvikana na Rutagengwa George ko agomba kuyigura akaba yakwishyura ideni abereyemo banki itiri bimutereza icyamunara. Gusa avuga ko ibyo yaje gukorerwa bifata nk'agahomamunwa ngo kubera yuko abona ari nk'akagambane kabayeho hagati ya bamwe mu bakozi b'iyi banki ndetse na Rutagengwa George ngo kuko nyuma yo kuverisa amafaranga kuri konti iherereye muri iyi banki yanguka ndetse agahabwa n'inyemezabwishyu yarindiriye ko bamuha icyangombwa cy'ubutaka cyari cyagwatiriwe n'iyi banki agategereza agaheba ndetse akaza no kubura uyu Rutagengwa ibyatumye hiyambazwa ubutabera. Banki yakaba yaragobokeshejwe ntabwo wenda yajemo ariko njye uko mbibona hashobora kuba hari akantu kabayemo kubweskora kubera ko umuntu yatwaraguze tumaze kugura nyuma y'iminsi 3-4 mpitamubura burundu na banki ngiyeyo ni mu ibyangombwa umuntu aramubatireka data ibyangombwa tugomba kubisubiza kubiha wa muntu mwaguze babwiye nti ntago aboneka bati nta kindi twagusubiza ngiye basa. Niburanisha ryabaye Rutagengwa George atari mu rukiko ahagarariwe n'abamwunganira mu mategeko babiri naho Ndayisaba Jean Damascene ari kumwe n'umwunganira mu rukiko. Iburanisha rya none ryatangiye ku isaha 5:35 perezidante w'iburanisha abanza kubaza ababuranyi ndetse n'abahagarariye abaregwa nimba batabanza kumvikana ngo kino kibazo be babasha kugikemura mu buryo bw'ubwumvikane. Uwunganira abaregwa avuga ko ibi byabigerageje guhera muri teje ingo nyamara bikananirana ari tabona ko kuri ubu ngubu baramutse bemeye guca mu nzira y'ubwumvikane ibi ngibi byaborohereza. Perezidante w'iburanisha yabahaye akanya bariherera nyuma y'iminota 20 bagaruka mu cyumba cy'iburanisha bavuga ko bemeye inzira y'ubwumvikane ngo ariko urukiko rukaba rwababera umuhuza
Ibi president w'iburanisha yabiteye utwatsi babwira ko badashobora kuba abahuza ahubwo babagira inama yo kubashakira abahuza ngo bakabashyira mu buryo bw'ikoranabuhanga ibizwi nka systeme y'iburanisha ahubwo bitarenze tariki esheshatu z'uku kwezi muri systeme baraba bamaze kubashyiriramo abahuza bakarebo bahurizaho bakamwishyura ubundi akaba muhuza hagati yabo tariki 19 bakaba bamaze gushyikiriza urukiko ibyavuye hagati yabo n'umuhuza ubundi tariki 22 ku isaa 6 z'amanywa urukiko rukazasuzuma n'ubushishozi ibyavuye muri ubu bwumvikane nyuma yo kubaha ino nzira y'ubwumvikane twegereye maître Ntabwoba François Xavier wunganira Ndayisaba Jean Damascene mu ijwi rye avuga ko inama bagiriwe n'ubutabera ngari umurongo uboneye aho kutinda mu nkiko no kwitabaza inkiko cyane byakorwa nyuma ahubwo hagakoreshwa inzira y'ubwumvikane kuba rero urukiko ku rwego rwa rwose rwagira inama ababuranyi ko bibaye ngombwa bakumvikana kumva ari ikintu cyiza gishyizwe imbere muri iki gihe haba ku rwego rw'urugaga rw'abavoka tugira inama ko kumvikana ari byiza kuri two twatinda mu manza no mu nkiko ku rwego rw'inkiko birashoboka ko urukiko rwagira abantu inama yo kumvikana ku rwego rwose nkaba numva biramutse bikunze ari ikintu cyiza ariko se kuba Ndayisaba Jean Damascene yaraguze umutungo ndetse akaverisa n'amafaranga nyamara banke ntiregwe mu rukiko ahubwo igakomeza kugwatira kino cyangombwa ibi ngibi metre yaba bivuga iki banke ni imwe mu batanga buhamya cyangwa se ni imwe mu badafite ikibazo kuko yari kugubukeshwa ntiyagubukeshejwe banke n'umwe mu kimenyetso kigaragaza ko ibyakozwe n'uwo nunganira byakozwe mu zina n'uburyo kuje amategeko Ndayisaba Jean Damascene we waguze uyu mutungo avuga ko nawe yizeye ibizava muri ubu bwumvikane ngo kuko yizeye ubutabera bw'u Rwanda ariko nanone akongera kwitsa avuga ko atizeye neza niba kino cyangombwa cy'uyu mutungo yaguze cyaba kikiri muri iyi banki sinavuga we ngo ni banki yose harya umwe mu bakozi bayo yaba yaravuganye nawe kugira ngo icyo cyangombwa bakigumane n'ubu sinzi ko wenda cyaba kikiriyo nuko umutungo twaguzwe wenda utambamiye kwera kurimo kuburana sinzi ko icyo cyangombwa cyaba kikiriyo kubw'ibyo nasaba kwera ko ibintu biracyari wenda mu rukiko ntago nzi icyo urukiko ruvuga kandi twagiye muri mu nzira z'ubwumvikane niho byari bigeze ariko nyeka ko bizagenda neza kuko inzira z'ubutabera mu Rwanda zirahari ndumva ubwumvikane icyo nitezemo umusaruro mwiza ko nzabona aida amafaranga yanjye aida inzu naguze bitewe nuko n'ubwumvikane buzaburaho ngaho ku ruhande rw'abunganira rutagengwa George birinze kugira byinshi batangaza bavuga ko bazagira icyo batangaza nyuma y'itariki 22 nk'uko byanzuwe n'urukiko ibikubiye muri iyi nkuru ndetse n'ubusabe bw'uyu muryango buvuga ko bukomeje gusiragizwa n'ubutabera mu gihe bwakagombye guhabwa uburenganzira ku mutungo baguze tukaba tuzabigarukaho nyuma y'itariki 22 tubatangariza ibizaba byaravuye muri ubu bwumvikane nimba azakomezwa kwiyambazwa inzira y'amategeko cyangwa se Ndayisaba Jean Damascene azaba yaramaze guhabwa uburenganzira ku mutungo we cyangwa se gusubizwa amafaranga yatanzwe muri banki guhera muri 2018 kugeza magingo n'aya akaba agisiragizwa BTN TV mu mujyi wa Kigali ndi Ndahiro Valens Papi. Magaze ma Colombi ti terwa ishema no kurimba wambitswe n'aya mangazini y'abasirimu atambuka mu bimbera gahabwa ijambo hakomeye nawe rero hanyura n'umucyo muri costume sur mesure amashat slim fit urukweto nkuru n'umukandara bikwereka abazi kwambara amapantaro n'ama jeans azira gucuye ama t-shirt n'ibindi original magaze ma Colombi yivanira iburayi Magazema Colombe ni muri Kigali Car Free Zone ruhande neza rwa KCB telefone ni 0788683744 na 0788654 08.
ntukikwe kuri Novelas TV. Nitwa Carmen. Iyi ni inkuru y'uburyo nageze muri Afrika. Carmen afite urukundo ndetse n'ibyiyumviro byo kwibera muri Afrika. Kibabaje ariko kugira ngo bigereho agomba kubirwanira. Irebere byihariye urugendo rwa Carmen na Julia muri serie nshya yitwa De Vie kuri Novelas TV kuri channel ya 33. Kugira ngo utacikwe n'ibyiza, gura ifatabuguzi ryawe rya Canal Plus uyu munsi ukoresheje MTN Mobile Money. Aho ukanda akanyenyeri 182, akanyenyeri 3, akanyenyeri 1, akanyenyeri 4, akadirisha. Ku bindi bisobanuro, gana umucuruzi wemewe wa Canal Plus cyangwa uhamagare kuri 22 00. Babyeyi ba Nyagatare ndetse no mu nkengero zaho, ubu noneho ibisubizo mwari mutegereje byahageze. Ikigo Samaritan International School, nyuma yo kugaragaza ubudasa mu burezi, ubu noneho mu murenge wa Nyagatare twahashinze ibirindiro. Twabazaniye amashuri y'incuke ndetse n'amashuri abanza. Turihariye kuko tubafitiye isomero ryiza, umwana wigiye iwacu aba afite indangagaciro za Gikristu, umuco na siporo ndetse n'ikoranabuhanga, ni wo mukandara wacu. Twe turatsindisha 100%. Ni hano mu mujyi wa Nyagatare ahazwi nko mu Kinihira. Ihute rero imyanya itaragushirana cyangwa uduhamagare kuri 0787 78 00 9 cyangwa 0785 98 81 73. Samaritan International School, uburezi bwiza, iterambere ry'u Rwanda. BTN Event Live, uburyo bugufasha kuba gukurikira imbona nkubona ibirori, inama n'indi mihango itandukanye live kuri televiziyo cyangwa imbuga zitandukanye nka YouTube, Facebook na private link. Nabifuza kwamamaza ibikorwa byabo, nibatugane. Waduhamagara kuri 0788 42 45 45 cyangwa 0788 67 54 58. BTN turayoboye muri serivisi za live. Ikaze mu makuru avugwa hanze y'u Rwanda, ni amakuru tugiye guhera mu gihugu cy'Ubuhinde, aho urukiko rw'ikirenga mu Buhinde rwategetse ko umuryango w'umuntu uzajya wicwa n'icyorezo cya COVID-19 azajya ahabwa amarupa agera ku 50,000, ni ukuvuga ibihumbi hafi 700 y'u Rwanda nk'impozamarira. Ni umwanzuro wafashwe nyuma y'ikirego cyatanzwe n'abanyamategeko basaba ko Leta igira uruhare mu gufasha imiryango y'abahitanywe na COVID-19 nk'uko ifasha abandi bose bahuye n'ibiza. Kugeza ubu Buhinde bumaze kugira abantu basaga 147,000 bishwe na COVID-19. Urukiko rero rwategetse ko iyo mpozamarira ikwiye kujya yishyurwa mu minsi itarenze 30 isabwe n'umuryango wapfuye. Mu mwaka w'2005 nibwo Ubuhinde nabwo bwatoye itegeko rivuga ko Leta izajya itanga impozamarira mu gihe hari umuntu wishwe n'ibiza. Kuva icyorezo cya COVID-19 rero cyakwibasira isi, cyahise gishyirwa mu biza karemano mu gihugu cy'Ubuhinde. Kugira ngo umuryango wapfuye wishyurwe, agomba kugaragazwa aho icyemezo cy'icyahitanye uwo muntu, nk'uko BBC yabitangaje. Naho ubukungu bw'umuherwe Mark Zuckerberg bwagabanyutseho miliyari 7 z'amadolari kubera amasaha 6 imbuga nkoranyambaga ze arizo Facebook, WhatsApp na Instagram zamaze zidakora kuri uyu wa mbere. Ibi byatumye agaciro k'imigabane ya Facebook kuri uyu wa mbere kagabanyukaho 4.9%, bikaba byamushyize kandi mu gihombo gikabije, dore ko yavuye ku mwanya wa 4 w'abakize ku isi akajya ku mwanya wa 5 agasimburwa na Bill Gates ku mwanya wa 4. Kuhera tariki ya 13 nzeri uyu mwaka, ikinyamakuru Wall Street Journal cyatangiye gutangaza inkuru zishingiye ku nyandiko z'imbere muri Facebook zigaragaza ko icyo kigo icyo gishyira imbere ari inyungu zacyo kurusha umutekano w'abakoresha imbuga nkoranyambaga zacyo. Ni inyandiko rero zagaragajwe n'umwe mu bahoze bakora muri icyo kigo. Izo nyandiko zivuga ko Facebook ititaye ku makuru y'uburyo Instagram igira ingaruka mbi ku myitwarire y'abangavu, ahubwo igakomeza kubikoresha yishakira abayikurikira benshi ititaye ku bibazo bahura nabyo. Kuvaho kw'imbuga nkoranyambaga za Zuckerberg byaje ari ikindi kibazo kuri uwo muherwe usumbirijwe muri ibihe kubera inkuru mbi zivugwa mu kigo cye. Aha ni naho dusoreje amakuru twari twabateguriye muri aya masaha. Reka mbashimiye mwese twabanye muri aya makuru, nshimira Jeff Niyonzima ruri ku buhanga bw'ibyuma. Reka mbararikire gukomeza gukurikira gahunda nziza BTN TV yabateguriye. Nibutse ko ku isaha ya 10:00 amakuru ari bubagezweho, ndetse ku isaha ya 3 z'umugoroba hari amakuru ku buryo burambuye. Nimuze gucikwa.
Mwari kumwe nanjye umufasha Fabiola, Imana ikomeze ibarinde.